Oba TV. Reka ntangire nkusuhuza kandi nkwifuriza kumererwa neza wowe aho uherereye hose ubasha kuba wadukurikirana hano kuri Oba TV. Tunagushimira by'umwihariko wowe wakoze subscribe, tukaba tubana mu biganiro bigiye bitandukanye hano kuri Oba TV. Tunashishikariza rero buri mwe wese utarakora subscribe kuba yakora subscribe, ubundi tukajya tubana mu biganiro bigiye bitandukanye hano kuri Oba TV. Uyu munsi rero tukaba tujye kuganira ku ishyamba rya Amazon. Byinshi rero bitangaje biba mu ishyamba rya Amazon, tukaba tugiye kuza kuba twabibonera muri kino kiganiro cyangwa se twabyumva muri kino kiganiro. Byinshi bitangaje mu ishyamba rya Amazon utaruzi rero. Amazon ni ishyamba rinini ku isi ririmo byinshi bitangaje ndetse binateye ubwoba, harimo ibiti bigenda, amazi ashyushye, ibikeri bibonerana n'ibindi byinshi. Ishyamba rya Amazon rero ndatekereza ku bantu babashije gukandagira mu ishuri, barabashije kuba bagira icyo baryigaho. Ugize ibyago ukaba wajugunywa mu ishyamba rya Amazon rero ntuzigere wigora ushaka aho wasohokeramo cyangwa se ntuzigere wigora ushaka aho wasohokera, kuko ubunini bwaryo ni inshuro 17 ugereranyije n'igihugu cy'Ubwongereza, uteranyaho n'ibirwa bya Ireland. Amazon ni ishyamba riherereye muri Amerika y'Amajyepfo. Amazon ni ishyamba ryuzuye ibiti by'inzitane byugarijwe n'umwijima, ku buryo hagati muri iri shyamba bihora ari nijoro. Abashakashatsi rero bakaba baremeje ko rimwe ku ijana ry'urumuri rw'izuba ari rwo rubasha gucengera mu biti by'iryo shyamba. Iyo imvura iguye mu ishyamba rya Amazone bifata iminota irenga 10 ngo ibitonyanga bitangire gucengera bigere hasi hagati muri iryo shyamba. Hagati muri Amazone hanyuramo uruzi runini rwa Amazon River rufite uburebure bwa kilometero 6400. Ni wo mugezi wa kabiri munini ku isi nyuma y'uruzi rwa Nile. Amazon River ni uruzi rufite amazi menshi cyane. Hakabamo n'ibiremwa byinshi bitangaje byiberamo, birimo inzoka nini cyane utigeze ubona zo mu bwoko bwa anaconda. Mu ishyamba rya Amazon harimo inyamaswa nyinshi zitangaje nk'umuserebanya abashakashatsi bise jezirza, ukaba ufite ubushobozi bwo kugendera hejuru y'amazi. Ushobora kandi guhagarara ku maguru abiri nk'umuntu, ubundi ukavuduka cyane hejuru y'amazi, ukambukiranya imigezi yose kandi nta kwibira na gatoya. Ibyo rero uwo muserebanya ukora ari ibintu bidashobora gukorwa n'ikindi kiremwa hano ku isi. Ikindi gitangaje muri iryo shyamba rya Amazon, habamo ibikeri biba bifite uruhu rw'ikirahuri. Ese uruhu rubonerana cyane ku buryo iyo urebye icyo gikeri uhita ubona ibice biri mu nda yacyo byose kuko habonerana. Ubushakashatsi bwakozwe n'abahanga mu mwaka w'2006 bugaragaza ko umugezi uri muri Amazon, kera amazi yawo yavaga mu burasirazuba bwa Amerika y'Epfo ahagana iburengerazuba, ariko mu myaka ijana yakurikiyeho byaje guhinduka, amazi akajya agenda ikinyumanyuma, kugeza ubu ayo mazi rero akaba agenda asubira inyuma bitandukanye n'uko Imana yari yarabiremye. Amazon kandi ifite n'indi migezi minini harimo nk'uhorana amazi aserura nk'ayo kwarika ubugari. Ayo mazi hari igihe ashyuha kugera ku gipimo cya dogere 93, ku buryo niyo wanyura iruhande rw'umugezi utangira kubira icyuya, ibikeri, inzoka n'uturi dukoko dusuzugura. Iyo twinyujije muri uwo mugezi usanga tureremba hejuru twapfuye. Mu ishyamba rya Amazon harimo ibiti bitangaje ku buryo bimwe bigenda ari byo bita walking palms. Ibyo biti ntabwo bigenda nk'abantu, ahubwo bigenda buhoro buhoro kandi mu gihe kirekire, ku buryo iyo igiti gishaka kumera imizi yacyo itangira kugenda ishakisha urumuri rw'izuba mbere yuko igiti kizamuka.
ku buryo gishobora kuva kuri metero imwe kikajya kumerera kuri metero 20. Muri Amazone kandi huzuyemo inzoka zitwa anaconda. Anaconda rero ni inzoka nini cyane kandi zitinyitse ku isi. Bivugwa ko izo nzoka zatangiye kuba ku isi mu myaka 2000 yashize. Izo nzoka nta bumara zigira, ahubwo zitinyitse kubera ubunini n'imbaraga bw'izo nzoka. Inzoka za anaconda ziri mu bwoko bwinshi kandi ndetse zikaba zinateye ubwoba cyane cyane. Ariko izizwi cyane ni inzoka za anaconda z'icyatsi kibisi. Anaconda niyo nzoka ipima ibiro byinshi ku isi, kuko ipima ibiro bigeze muri 250 ndetse ikaba ifite n'uburebure bugeze kuri metero 10. Nugira ibyago ugahura n'inzoka ya anaconda rero uzashake uburyo wakwirukankira ku butaka, kuko ho igenda buhoro. Ariko niwibeshya ukajya mu mazi uhuye n'inzoka ya anaconda, bizaba bikurangiranye, kuko mu mazi irirukanka cyane irusha mu mazi irirukanka cyane igereranywa n'umwambi, kuba wafata umwambi ukawurasa uburyo ugendamo. Mu mazi niko anaconda igenda. Birumvikana rero ko inzoka ya anaconda nuhura nayo uramutse ugize ibyago ugahura nayo ukayihura nayo, uramutse ugize ibyago ugahura nayo ushobora kuba wahungira ahantu hari ubutaka. Anaconda yikundira kurya ingurube ndetse n'utundi tunyamaswa, ariko bikaba gake cyane ko iyo nzoka ishobora kuba yarya umuntu, bitewe n'uko umuntu ahura n'iyo nzoka gake gashoboka. Inzoka ya anaconda rero iyo iriye ikintu igahaga, imara ukundi kwezi kose nta kindi kintu iriye cyangwa se nta kindi kintu ishyize mu nda, bitewe n'uko ifite uburyo ibika ibyo kurya mu nda yayo. Inzoka ya anaconda rero ibona neza iyo hari umwijima ukabije cyane, kandi izi kwihisha cyane ku buryo ishobora kwigira nk'ibuye cyangwa se ikigira umugina ukagenda ukicaraho utabizi. Ni zimwe mu nzoka ziboneza urubyaro, kuko zimyanya mu kwezi kwa 5 ndetse no kwezi kwa 6, zikabika amagi mu nda yazo zikabyara nyuma y'amezi 6, kandi mu buzima bwayo ikabyara hagati y'ibyana 30 na 40. Mu ishyamba rya Amazone rifite intozi zitangaje ku buryo iyo uriwe n'urutozi ugira ububabare bungana no kuba waraswa isasu mu kaguru, kandi izo ntozi zifite ubumara butuma ubyimbirwa umubiri wose. Hakaba harimo isamake bita electric eel. Ni isamake ishobora kuba yapima ibiro 21, ariko igitangaje cyane kurusha ibindi, iyi samake bayifitemo umuriro w'amashanyarazi mu ruhu rwayo. Iyo ukoze ku gice cy'umurizo cyayo ukubitwa n'umuriro udasanzwe w'amashanyarazi, kuko uba ufite voltage iri hagati ya 300 na 350. Icyakora izo samake ntabwo zishotorana, ariko iyo ingona igerageje kuyirya cyangwa se kuyifataho ihura n'ibibazo bikomeye, kuko ikubitwa n'ikibatsi cy'umuriro uturutse muri iyo samake. Muri Amazone kandi habamo ubwatsi bwitwa Victoria Amazonica. Ni ubwatsi bunini bumeze nk'urufunzo, akenshi usanga bureremba hejuru y'imigezi. Ibyo byatsi kandi usanga bamwe babikoresha nk'ubwato cyangwa se usanga biba byakoreshwa nk'ubwato, ku buryo niyo wakwicara hejuru yabyo ukomeza kureremba nta kibazo. Umugezi munini uri mu ishyamba rya Amazone nubwo huzuyemo inzoka za anaconda, hakabamo isamake zifite amashanyarazi ndetse n'ibindi bikoko biteye ubwoba. Hari umugabo waciye agahigo yoga muri uwo mugezi arawambuka. Uwo mugabo akaba yitwa Martin Stray. Mu mwaka wa 2007 yakoze ibintu bitangaje cyane, yitumbaguje mu mugezi wa Amazone iminsi 36, ariko ashirwa arangije umugezi wose. Yakoreshaga amasaha 10 yoga agana imbere, kandi abizi neza ko habamo
biremwa biteye ubwoba yawunyuzemo kugeza asoje. Uwo mugabo rero isi yose ikaba yaramukuriye ingofero. Nubwo iryo shyamba riteye ubwoba, bivugwa ko hatuyemo ubwoko 400 bw'abantu baryiberamo hagati, kandi bakabona ibyo bifuza byose. Gusa bamwe mu batuye muri Amazone babayeho batazi iby'isi dutuyemo. Ikibabaje ni uko abashakashatsi bagaragaje ko mu myaka 40 iri imbere iryo shyamba rizaba ritagihari, bitewe n'uko ikiremwa muntu cyangiza ibidukikije. Ibyo byose bigaragara ukurikije uburyo abantu ku isi yose barimo gutema ibiti byinshi ariko bagatera bike cyane. Ibyo bituma hakekwa ko ishyamba rya Amazon rifatwa nk'ibihaha by'isi, naryo rishobora kwangizwa n'ikiremwa muntu mu myaka iri imbere, kuko 20% by'umwuka duhumeka ku isi uturuka muri Amazon, ndetse na 30% by'umwuka wanduye uva mu nganda no mu bindi bihumanya umwuka ku isi ujya muri Amazon, bigatuma abatuye isi bagira ubuzima bwiza. Nkaba nkushimira rero wowe wabashe gufata igihe cyawe ukadukurikira hano kuri Yopa TV. Tunagushimira cyane kuba warakoze subscribe. Tunashishikariza buri umwe wese utarakora subscribe kuba yakora subscribe, tukajya tubana mu biganiro bigiye bitandukanye hano kuri Yopa TV. Murakoze cyane.